Shiri wakwihanganye tukajya kwa muganga nkuko babigusabye ndako hari cyo byatanga mamisi hacyo byatanga hacyo byatanga pe ngaho reba nawe imyaka ibiri irashize nivuza ariko ahugira ngo nkire ahubwo ngarushaho kuremba usurumva atari ugupfusha amafaranga ubusa Shiri ubuzima ni ikintu gihenze amafaranga rero dufite mu rugo ntabwo aruta ubuzima bwawe urumva koko kukuvuza ari ugupfusha amafaranga ubusa nimba atari ugupfusha amafaranga ubusa urumva turi mu biki koko ngaho ureba nawe amamiliyoni tumaze gutakaza hejuru y'indwara nzi neza ko itazanakira Shiri reka nkubwire uwansaba gutanga ibyo dutunze byose hano mu rugo kugira ngo iminsi y'ubuzima bwawe yongere umwe gusa nabikora amafaranga ntahundana n'ubuzima kandi amafaranga nibishako erega umenye ko isimbi wawe kigukeneye akeneye kukubona akeneye kurerwa nawe ngo mama isi ndagukunda kandi na isimbi ndamukunda kurusha rero ntago ibintu ndimo kuko n'abaganga barambwiye ngo bamaye garanti igihe usigaje ku isi urumva kandi amafaranga tumaze gutakaza yose niyo yakabaye arengera umwana wacu mu gihe kizaza rero njyewe ntago mfite gahunda yo gukomeza gusohora amafaranga hejuru y'indwara itazakira tugomba kurengera n'umwana wacu rero seko wisa umutwe wabyutse utamaze ibitotsi ariko ndanakurenganya wamara ibitotsi tutabasha kumara ibigeze kodiho siko nateguye icyayi nibagirwa gukuraho icyange rwose nkagitegura kandi bavuga ko kujya gutera uburezi bw'ibanze kankureho icyange sha yesu bikira amarangi y'impuhwe umwana w'abandi ndamutwitse isi ntabwo ngutwitse wasinziriye Mabuja Mami Simbi Mabuja Simba ari kurira ntabwo nzi ikinabaye Manse umugizi ni ukuri kw'Imana rwose nta kintu nkoze rwose genda umubaze ntacyo rwose yabyutse ari kuryubutsa umutwano ku meza ntabwo nzi ikinabaye Simbi Morning, mami. Si, ntabwo wari uri kurira? Oya, mama, bikoze kujya ngo na papa mubyuke kuko nabona mwatinze kujya gufata breakfast kandi sinari kurya mudahari. Nuko usigaye dukomangira? Oya, mama, kuri uyu munsi byaye kuriye utaburiye nzabikora ukundi. Uko wakora kose ntuzongere kudutera ubwoba. Uzi ubwoba mbyukanye nibaza ikintu wabaye? Ngaho vuba tugende ku meza dore twabyutse Mabuja uramubajije se humura nta kibazo gihari ngo nagakinera kinye kugira ngo dukunde tubyuke ntugire ikibazo ni amahoro Simbi ntabwo uri kurira cyangwa narasaze nk'uko mama wawe ajya abimbwira uri kurizwa n'ikishinyi cyacyayi wamenye wacyayi gishyuye mana yezu bikira mariya nyir'impuhwe we Simbi Shiri mbabara ntabwo nabishakaga mbabara Shiri mbabara ntubibwire mama we bahita banyirukana sha wambabaye kuko nari Shiri mbabarira mbabarira Sipi Shiri, mbabarira shangwa.
Shiri mbabarira. Mbabarira. Shasi. Sike umenye mba nakubyukanye nshyize mu nzoga mfite ubwoba bwinshi bwo kumubona. Ubwoba bw'iki se bebe? Amazani ni igisimba. Ntabwo ari igisimba ariko umuntu ukunda uramutinya. Nonese umutinyi uti umuntu muziranye ku mafoto gusa. Ko muzi ku ifoto se bivuze ko nta mutinyi ariko nawe. Ntabyizi. Mvure bebe nkubwira Amazani nakubwiye byinshi kuri we. Amazani igihe muba muri kumwe uzajye wiha umutuzo abone yuko uri umukobwa utuje. Ramazani yanga abakobwa basamara. Shareka ntegereze nanjye. Ugusuwe. Yesuye. Umva rero ukuntu ugiye kugenda. Ugiye kuza nka puresante. Mitenge nsohoka. Ugiye kuzana icyo kukwakiza. Bebe nta kibazo. Nta kibazo kuri buro wanjye. Nta kibazo. Tubwire simbi, tubwire nta kibazo. Mutara, amashuri nafungura, muza bindi bikigo ndashaka kwiga naha mu rugo. None se isimbi rirya shuri ko ari ryiza kuki ushaka kurivaho? Isi basi hangane umwaka utaha tuzagushakira ishuri hafi sibyo? Nta kibazo mbwira shiri. Why did you?